Twongeye kubasuhuza tunabahaye ikaze bakunze b'inyigisho za Torotoro. Torotoro tubibutse yuko ari YouTube channel inyuraho inyigisho cyane cyane zijyanye n'ubuhinzi, zijyanye n'ubworozi ariko uteye imbere. Uyu munsi rero ngiye ubahaye ikaze nitwa Niyoyita Jonathan. Muribuka yuko mu nyigisho zatambutse twahereye ahantu twakataga ubwatsi, turagira gute, turabwumisha, turabuzingazinga, no turabutsindagira, nyine tukoramo ikintu cy'ikizingo. Noneho cya kizingo rero mwibuke yuko kiracyari hehe, kiracyari mu murima. Twabonye yuko ushobora gukora ibizingo bibiri by'uburyo butandukanye. Hari ikizingo ushobora gukora kikaguma mu murima, cya kindi kiba gitwikiriweho n'ikintu cy'iplastiki cyangwa ikintu cy'ishitingi gikomeye ku buryo ibihe ntacyo byagitwara. Ariko hakabaho none ikirundo kiba gitwikiriweho wenda nk'imi kiba kizinzwe n'imigozi gusa, cyangwa se kizinzwe n'utuntu tumeze nka supaneti. Utwo icyo ngicyo nacyo rero ugomba kugira gute kukijyana ahantu ugomba kugihunikira neza. Ni gute rero icyo kizingo ugomba kujya guhunika ahantu wateguye? Ugomba kugikura hehe? Ugomba kugikura mu murima wawe. Icyambere nuko ugomba kwifashisha ibikoresho bigiye bitandukanye. Hari isomo mwigeze kubona rya front loader, cyangwa se ikintu rucomeka imbere kuri torotoro kigenda gicya, cyangwa se twakise mupakize. Mupakize icyo ngicyo ushobora kugikoresha. Hanyuma iyo mupakize yawe rero ushobora gushyiraho icyo twita bell spear, cyangwa se spike, cyangwa se ni ikintu kiba kijomye cy'icyuma kijomba kikaje ukagicomeka kuri torotoro nyine imbere, birumvikana. Hanyuma ukagenda ukakijomba muri cya kizingo cyawe, uragenda ukakijombamo, ukagenda none ukijombyemo ukagiterura, birumvikana. None ukagenda ukagitereka muri trailer cyangwa se mu gitebo cyawe uba wateguye. Hari ushobora gukoresha trailer tugapakiramo, hari n'igihe dushobora gukoresha icyo twakwita palette, cyangwa se akantu karambuye ariko kagiye gafitemo ibintu by'imyanya, ku buryo cya kizingo cyawe kitazagira gute kitazabasha kuba cyakwibirandura. Kuko bino bizingo bona nk'ibihugu byateye imbere cyane cyane, hari igihe biteza impanuka cyane, ugasanga umuntu yagipakiye nabi yagerayo na nk'ahantu hazamukaho gatoya, ugasanga cya kizingo kigize gute kiribiranduye. Iyo kibiranduye rero namwe mwibaze ikizingo gifite toni kuba cyakwibirandura ahantu, iyo gihuye n'ikintu cyose, cyahura n'imodoka, cyahura n'abantu, cyahura n'iki, uze ngo cyateza iki, cyateza accident. Uze ngo gupakira rero bino bizingo ni ibintu ugomba kwitondera cyane, ukamenya yuko ugipakiye ariko wazamuka wagira gute, waterera wajya gute, uze ngo ku buryo kidashobora guteza impanuka ahantu hose. Hari n'abakoresha byaterera bigeze gute bipfutse no hejuru, bipfutse no hejuru rwose, ukagenda ugasanga wabipanzamo imbere neza ku buryo nta hantu byagera gute byamenera bishaka kugera gute gusohoka muri iyo trailer yawe. Uze ngo rero ugomba kuyipakira neza ku buryo ba operators rwose nongere mbibabwire, ku buryo bitazateza impanuka. Ubwo rero iyo maze rero kuyipakira nyine ivuze ngo muri iyo trailer yawe ushobora kugera gute, ushobora noneho kubitwara kubijyana ahantu bizagera gute bizahunikirwa. Ikindi nuko udakoresheje torotoro wenda n'icyo gifront loader dushobora gucomekaho, ushobora gukoresha kandi kamashini. Hari kandi kamashini nako kaba karabigize gute, karabigenewe, nako uragira gute ushobora gukoresha nako kenda gafite forme nk'iya torotoro, ujyamo imbere nyine uze ngo kaba gafite n'iki ibintu by'amenyo, ukagenda ugashingamo n'ubundi kuri cyayo kuri kizingo cyawe, hanyuma ukongera ugapakira, ugapakira ugenda ubirundanya kimwe kijya hejuru y'ikindi ku buryo bigerayo nta kibazo. Hanyuma rero igeze ahantu ugomba guhunika ubwatsi bwawe, n'ahantu hagomba kuba hatunganyije neza, atunganyije neza ku buryo rwose hashobora kwakira iki ubwo bwatsi bwawe uzanye. Tuvuga wenda nk'ubwatsi buzinze mu buryo bw'iki bwa mpande enye, uze ngo ugenda ubugereka ubundi ku bundi. Okay, niba iby'izingo nabyo ushobora kugira gute kubugereka ku bundi ku bundi, ariko aho hantu hagomba kuba nta bintu by'ubuhehe cyangwa imirite ihari.
nta imiditi hari cyangwa se nta hatanyagirwa hatagira amazi uko hibone hagomba kuba humutse neza cyane. Wenda kuri video ho murayibona ko bo bagiragiye nyine baramanika hejuru ni nko nahita nko mu kigega ni mu kigega hejuru ariko biriya murabona ko biragoranye bisaba no kuba hari imashini igira gute ifite ama conveyors cyangwa se biriya bintu bituma gira gute buzamuka bugerayo biriya rurumva ko nyine ni technology wenda ni ibyuma bihenze ariko wenda okay ushobora kubikoresha birumvikana ariko udafite buriya buryo shaka ahantu hameze neza humutse uzi neza yuko hatazagera iki hatazagera ibintu byatuma ubwatsi bwawe bugera gute bwangirika hanyuma ukabuhunika niba rero wenda warabuzinze ukoresheje cyangwa igishitingi nabyo genda nyine nabwo ushyire nyine ahantu naho hameze neza ku buryo ubwatsi bwawe butangirika kuko ikintu cya mbere cyo tutaganya nuko ubwatsi bwawe mu gihe amatungo azaba abukeneye azabasha kubona kandi bukimeze neza utaragiye bwangirika hanyuma rero iyo umaze kubuhunika igihe kirekire then hakaba igihe ubwa amatungo akeneye ubwo bwatsi nyine bya bindi wahunitse urongera noneho ukabizana tuvuge wenda nka kiriya kintuza kiriya cy'umuzenguruko cyangwa se cy'ikizingo ni hahandi ukizana ukagishyiraho ngaho uze ngo kuri video na murabireba hanyuma ugashyiraho protector cyangwa se ikintu kirinda ko amatungo yawe ashobora kwangiza icyo kizingo hanyuma ugakuraho ya net cyangwa se ugakuraho cya kintu cyari kigize gute cyari kibuzingazinze cyase kibufashe hanyuma ukazajya ugenda ubukuraho gake gake uhereza ushobora no kuba wenda bufite aho ngaho wabuhunitse ukagenda ukabufungura hanyuma ukazajya ukuraho buke buke ukajyana mu biraro byawe kagenda uhereza ayo matungo yawe ku buryo inka rwose cyangwa se ihene cyangwa se ntama biterwa n'itungo worora ku buryo nta kibazo kiki cy'ubwatsi zigira hanyuma wa musaruro witeze mu bworozi bwawe ukazawubona uko wawuteganyije ariko murumva yuko bisaba iki bisabaho ubumenyi bisaba gushirika ubute bisaba kubyitangira ibintu byose ukabikora kuri gahunda na programme niko tujya tuvuga twumva bavuga ku buryo wa musaruro ugera ku isoko bimeze neza ukiteza imbere ugateza abanyarwanda imbere ugateza abanyafurika imbere muri rusange murakoze naho ingisho z'ubutaha Imana ibane namwe.